Ndagusuje cyane muvandimwe, munyamuziki, guitarist, mucuranzi, respect kabisa, turabubaha kandi turabakunda. Twishimira uburyo mudushyigikira, twishimira uburyo mukurikirana amasomo, twishimira ibitekerezo byanyu muduha muri comment, mukomeze mubiduhe kandi munasangize n'abandi. Hari umuntu ukeneye kugera ku rwego ugezeho, uracuranga n'ibyo, ariko hari undi muntu uvuga uti nanjye kabisa ngere hariya ageze. Noneho rero mugakora n'amalike, mugakora subscribe. Niba utarakora subscribe nyabona ndakwibutije cyane. Noneho uyu munsi tugiye kwigana isomo ryiza cyane, uburyo wacuranga indirimbo yitwa Munsabire y'umugabo w'umucuranzi cyane, wari umucuranzi cyane, niyo mugabo Firemo. Ujye munareka tunamwibuke, arakomeye kandi yari abizi pe. Iriya ndirimbo rero yayicuranze mu buryo bwa finger style, yacuranze neza mu buryo bushobora gutuma wiga n'ibindi bintu byinshi kandi nawe ukaba wagira nyine ikintu ugeraho. Iriya ndirimbo tugiye gutangira tureba uburyo nyine yari icuranzemo, amanota yarayigize, ndetse n'uburyo yakoresheje acuranga iriya finger style ye kugira ngo agere kuri iriya ndirimbo. Iriya ndirimbo yitwa Munsabire nk'uko namaze kubabwira, iri muri game, icuranze muri game ya soul nk'uko nabibabwiye. Soul ari abatangizi barayizi, ndetse nawe ufite ahantu ugeze nawe nizeye yuko uyizi. Ariko gato mbere yuko mbereka, reka mbanze mbumvishe gatoya ukuntu yayicuranze. Kubaho burya ni byiza, yaba hahoraga umunezero. Hari byinshi bidutera guhangayika, gusa tujye twihangana. Ntagira ikibazo cy'ubuzima bw'ejo, ntagira ubwoba mu mutima wanjye, nkahora nifuza gukora ibyiza gusa ibibi bikanzitira. Okay, ni gutyo, ni hafi aho ngaho, wige cyane kugira ngo uzandushe kwicuranga. Ngiye kubibereka rero mu buryo bwiza nitonze, mbereka kugira ngo nubasha gukora neza imyitozo ubimenye kandi ukurikire. Ntabwo bikomeye rero. Mbere na mbere ndabanza mbereke game, amanota agize ino ndirimbo. Harimo nk'uko nababwiye, iri muri game ya soul. Ufata umurya wa kane, umurya wa gatanu ufatishije urutoki rwa kabiri. Uko nabwiye, uru n'urutoki rwa mbere, rwa kabiri, rwa gatatu, rwa kane. Urutoki rwa kabiri ugiye kurufatisha umurya wa gatanu muri fret ya kabiri. Ni fret ya mbere, fret kabiri, fret gatatu, gukomeza muri fret kabiri, umurya wa gatanu ufatisha urutoki rwa kangahe? Rwa kabiri. Nurangiza uze ufatisha urutoki rwa gatatu arirwo rw'uru, ufate umurya wo hejuru ariwo gatandatu. Nurangiza uze ufate n'umurya wa kangahe? N'umurya wa mbere, ufatisha urutoki rwa kane muri fret gatatu. Ngiyo uko soul bayifata, sibyo? Noneho harimo soul, hakazamo mi mineri, sibyo? Mi mineri bafatisha urutoki rwa kabiri, bagafatira muri fret ya kabiri, bangiza bagafata urwo rutoki bakarufatisha umurya wa gatanu. Noneho bagafata n'umurya wa kane, n'undi ni muri iyo fret ya kabiri,
bagafatisha urutoki rwa gatatu, ngiyo mi mineri, sibyo. Noneho hakazamo inota, rya si cyangwa do. Tangiza inota rya solo ni G icyongereza, mi mineri cyangwa E minor ni English. Noneho tukanazana inota rihe rya si major cyangwa do majeur. Noneho hakanabamo inota rya re. Do yo ubwo ntabwo naberetse ukuntu ifatwa, bafatisha urutoki rwa kabiri muri fret ya mbere, bagafatisha urutoki rwa kane muri fret ya kabiri. Urwa mbere baba bafashe umurya wa kabiri muri fret ya mbere n'urutoki rwa mbere. Urutoki rwa kabiri rufatira muri fret ya kabiri umurya wa kane, n'urutoki rwa gatatu rugafatira muri fret ya gatatu ugafata umurya wa gatanu. Iyo ngiyo ni si cyangwa do. Noneho hakabaho inota rihe rya re. Ubwo re ni cinquième nyine y'iyo gamme, kuko niba ari muri solo, ubwo solo ni première, sibyo. Tukazana hakabamo mi mineri, ubwo ngubwo yaba ari 4e, yaba ari 6e. Noneho iyi do yaba ari 4e. Noneho 5e yayo ni re majeur, sibyo. Yaba ari re majeur yaba ari 5e. Re majeur yaba ari 5e yayo, sibyo. Imyihanganire nyine ako kagacemo. Noneho rero re majeur nayo reka mbibutse ukuntu tuyifata. Bafata umurya wa mbere yafatishije urutoki rwa kabiri n'urwa kabiri, bagafatira muri fret ya kangahe ya kabiri, bagafata bagahita bataruka uwa kabiri, bagafata uwa gatatu, bagafatira no muri fret ya kangahe ya kabiri, bafatishije urutoki rwa mbere. Noneho urutoki rwa gatatu ruhita rufata umurya watarutse ari wo wa kabiri, ugafatira muri fret ya gatatu. Ngiyo inota rya re. Iyo re yihe majeur cyangwa D major. Noneho tugiye kureba uburyo yicuranzemo. Atangira akora ku murya wa gatandatu, akawucurangana n'umurya wa kabiri hasi, sibyo. Yafashe inota rihe ryacu rya solo. Twegere, ubwo ni inota rya solo, ndajya mbereka inota rya solo mfite. Noneho nze mbereke n'ukuntu yayicuranzemo. Araza agafatira rimwe umurya wa gatandatu wo hejuru ndetse n'umurya wa kabiri, sibyo. Noneho yamara gukubita, iyo amaze gukubitira rimwe akubitaho inshuro imwe, akoraho inshuro imwe. Noneho yarangiza agahita yongera agakubita na wa murya wa gatandatu n'ubundi, akawukubita noneho ubwawo ari wonyine. Noneho iyo amaze kuwukubita akoraho rimwe icyarimwe na wa murya wa kabiri, none akanawukubita wonyine. None agahita akoresha urutoki, agahita ukubita, agahita akora ku murya rimwe kabiri umurya wa gatatu akoresheje urutoki ruhe, urutoki urunguru, sibyo, rwa mbere. Arakubita icyarimwe, arakubita umurya wa gatanu n'uwa kabiri icyarimwe. Narangiza yongera akubita uwa gatanu, awukubise ari ukwawo, akubite uwa gatatu ukwawo, agaheruke none yakubite base,
sibyo. Arakubita bwa mbere ari 2, akubite ari 1, akubite uwa gatatu ari 1, yongera akubite baze ari 1, sibyo. Kambegeze murebe. Yamaze gukubita nka bwa gatatu avuye ahita none akubita uwa kabiri, sibyo murabibonye. None agahita iyo akarangije ahita afata inota rya C cyangwa rya do. C mbibutsa C ni mu Cyongereza, C ni mu Cyongereza naho do ni mu Gifaransa. Noneho yamaze kubita kanoga akaba yageze kuri do. Ubwo noneho nayo yayigezeho, noneho yo noneho ubwo base yayo ni iyi do. Ubwo do base yayo uyu naga gukora ahita atangira gucuranga. Noneho uyu nguyu wa gatanu nawo awukubitira icyarimwe n'uwa kabiri, nkuko twatangiye dukubitira uwa gatandatu n'uwa kabiri icyarimwe. Noneho ayukubitana nawo n'uwa kabiri. Tangira nako agakina nka kwa kundi yakinnye akambere. Arakubita icyarimwe kabiri, icyarimwe akubita icyarimwe uwa gatanu n'uwa kabiri, angiza akanawukubita ari ukwawo ari umwe. Akubita uwa gatatu n'ubundi nka kwa kundi twatangiye. Yava kuwa gatatu agaruka none yongera kubita ubwa mbere ni gatanu na kabiri, asubira kuri gatanu iri ukwayo, akubita gatatu iri ukwayo, agaruka gatanu iri ukwayo, akubita kabiri, sibyo. Gukoresha izi ntoki, sibyo. Dusubire kuri solo ubwo aratangira. Solo mwayibonye ko ari solo mfite. Niba wagafashe hari akandi kantu yongeramo mbere yuko ahita kanze nkabereke. Iyo amaze gukubita ya noze yacu ya solo kamwe kakayitape ka mbere ka solo twatangiriyeho, mbere yuko ajya kuri do, ahita akubita umurya wa gatanu agifashe solo agiye kujya kuri do. Ntabwo yajya gusubira kuri solo akongera agakubitaho ku murya wa gatandatu.
Ndizera ko ngako wakabonye. None arakubita, sibyo? Arakubita sibyo? Noneho akubita muri freti, akubitisha uyu murya, akubitisha urutoki rwa gatatu akoresheje umurya, akubitisha umurya wa gatandatu akoresheje urutoki rwa gatatu, agahita animuka, agahita anawucurangira none muri freti ya kabiri akoresheje urundi rutoki rwa kabiri ukurikiye. Ariko noneho ibyo ngibyo ntabwo ayicuranga yonyine, igenda ijyana n'umurya wa kabiri ariko atawufashe, kuko ni none agahita yongera n'ubundi nyine ubwo bwa gatatu awukubita wawurekuye, kuko uba wageze kuri mi mineri, ya mi mineri yacu nk'uko nayikubwiye. Ubwo ahita akubita umurya wa gatandatu awukubitanye n'uwa kabiri, sibyo? Kuko n'ubundi wa kabiri awukubata sibyo. Ubwo ni gutya muri freti kabiri, sibyo? Okay, dusubire inyuma none tangire. Acuranga kano agifashe ya mi mineri yacu, agahita akoresha urutoki rwa kane akarujyana muri freti ya gatatu, akubitisha umurya wa kabiri, akubita urutoki yafashe uriya murya wa kabiri n'urutoki rwa kane muri freti ya gatatu, akawukubita, akanakubita n'uwa mbere watawufashe, akongera agahita anakubita nanone wa wundi wa kabiri yakubise none yakuyeho ka gatoki, sibyo? Bereke sibyo? Ubwo ntabwo naberetse iyo ageze kuri mi naho akantu akora, sibyo? Twabibonye. Arakubita none ni nka bimwe twatangiriye, arakubita akubitana n'uwa kabiri n'ubundi yageze kuri mi mineri, wa gatandatu akubitana n'uwa kabiri, awukubitira icyarimwe gutya, none ubwa kabiri akawukubita wonyine, uwa gatatu n'ubundi ni kwa kundi, ava ku wa gatatu agasubira none ku wa gatandatu, ubwo none yava ku wa gatandatu akongera agakubita icyarimwe, uwa gatanu n'uwa gatandatu n'uwa kabiri, yarangiza akagukubita uwa gatanu wonyine, agakubita uwa gatatu, agaruka ku wa gatandatu, yawuvaho agakubita uwa kabiri, arangiza. Ubwo yarangije nibwo ahita ashyiraho ka kantu nari mberetse, sibyo?
kubita umurya wa kabiri, sibyo, umurya wa kabiri n'agatoki n'urutoki rwa kane, sibyo, rw'agahera muri freti ya gatatu, agahita akubita uwa mbere atawufasheho, akongera agahita akubita umurya wa kabiri atawufashe, ta ta ta, sibyo. Umuntu agahita afata inota, ntabwo naberetseho yuko hazamo inota rya la mineri, nababwiye yuko harimo sol, hakabamo mi mineri, hakabamo do, hakanabamo na re, ariko noneho hanazamo iki, hanazamo la mineri, la mineri, la mineri. Ubwo yavuye kuri ya mi mineri amaze gukora kakano, ubwo la mineri noneho yo akubita umurya wa kane, la mineri. Kamana mbere ukuntu bayifata, bafata umurya wa kane wafatishije urutoki rwa kabiri muri freti ya kabiri, bakanafata umurya wa gatatu, ubwo no hasi yayo muri iyo freti n'ubundi ya kabiri, bafatishije urutoki rwa gatatu, noneho bakanafata umurya wa kabiri bafatishije urutoki rwa mbere, bo bakawufatira muri freti ya mbere, iyo bita la mineri. Noneho bakayicuranga, ubwo ayicuranga ahereye ku murya wa gatanu, sibyo. Ubwo nayo ayikubitana umurya wa gatanu, ubwo awukubitana n'uwa kabiri, akubita rimwe, awukubitanye n'uwa kabiri, ubwa kabiri akakubita wonyine, yawuvaho n'ubundi akajya ku wa gatatu nk'uko twabibonye. Yarangiye agahita yavuye ku wa gatatu, agahita akubita umurya wa kabiri, sibyo, wa kabiri, agahita amyutinga agahera, agatoki kari akagahera cyangwa se urutoki rwa kane, yarangije nyine ku wa kabiri, agahita anakubita n'uwa mbere, akongera akanakubita wa kabiri yasubijeho ka gatoki, akongera akanagakura nanone, akongera akawukubita noneho amyutingaho urutoki rwa mbere, nabwo akarukuraho, akaba yagarutse kuri sol. Birakomeye? Haya, ntabwo bikomeye, ariko kora subscribe ndagusabye. Ubwo twari tugeze kagasubiza, waramyotinga kagasubiza, yanagakuyeho akawukubita. Ubundi tubanze tumenye ngo uyu murya wa kabiri awukubita kangahe nyuma yuko atangiye kumyotinga. Ubwo ni inshuro imwe tukubiseho, akubita uwa mbere, akongera akagarukaho, akanarukuraho, noneho akongera akawukubita, noneho amyutingaho uwa mbere akoresheje amyutingaho urwa rutoki rwa mbere muri freti ya mbere, bagarutse hano.
E. So, do, so. E minore. Ubwo igice nyine kiba kirangiye. Kubaho burya ni byiza, sibyo? Ari kuri sol. Kubaho burya ni byiza, yaba hahoraga umunezero. Hari byinshi bidutera guhangayika, gusa tujye nyine twihangana, gusa tujye twihangana. Wowe urabyiga neza kandi urandusha, shyiramo imbaraga ubikore, kandi ndabizi urabishobora. Noneho rero iyo ibyo birangiye ahita ajya kuri refre cyangwa se chorus. Njyangira fata do, njyangira none agakubita umurya wa kane, umurya wa gatanu ukoresheje igikumwe, noneho n'uwa gatatu kabiri rimwe, sibyo? Njyangira ikibazo. Ubwo noneho yo aba yageze kuri re majeur, ya re yacu. Noneho nabwiye njyangira ikibazo abona agahita gaba kuri sol, ya finger style yacu twatangiye twiga. Njyangira ikibazo cy'ubuzima bw'ejo, ugava kuri sol agaruka do. Bw'ejo akabasubiye sol. Bw'ejo nagira ubwoba nira mineri, ubwoba ra majeri, mutima wanjye nkahora nifuza gukora ibyiza gusa ngahora nifuza gukora ibyiza gusa, akantu gacuranga gute? Ni ugucurangira muri fret gatatu, muri fret gatatu, muri kabiri akanarekura, ugahita acuranga none wa kabiri. Twari duhere ku wa mbere, ukubita gatatu. Bwa mbere afatiye muri fret gatatu, muri fret kabiri, kongera akanakubita yarekuye, kongera agahita afata wa kabiri muri fret gatatu, noneho agahita kurangira muri fret ya mbere muri umurya wa kabiri, akaba yawurekuye yagarutse kuri
Okay, ndizera nyine wowe ugiye kugenda ugakurikirana amasomo ubundi ukanayumva uburyo icuranze, ndakeka ntago birakunanira pe, biroroshye. Kurikira ubundi aho utumvise umubaze, utere comment uvuga uti aha ngaha rero ntago ndi kumva neza, ubundi bagusobanurire. Murakoze cyane rero, mukomeze nyine kutwereka yuko mudukurikiye, mudushyigikire. Subscribe zanyu ni ingenzi, comment zanyu ni iz'agaciro, like zanyu turazubaha cyane. Hasta la vista, mugubwe neza. Ciao ciao.